Hello guys, ndagira ngo mbasobanurire neza ukuntu ibi bintu bikora. Twese duhurira muri no groupe nafunguye kugira ngo tubashe kongera umubare w'abantu baturebera status, sibyo? Kuko kongera umubare w'abantu bakurebera status, niba ufite business ukora cyangwa se ufite ibindi bintu ukora, uri umunyempano se cyangwa se hari ibindi bintu byinshi waba ukora bitandukanye. Ushobora kuba nta business ufite cyangwa se uri umunyempano cyangwa ufite n'ibindi bintu weho ukora ushaka kwamamaza cyangwa se ushaka ko birebwa n'abantu benshi. Ni muri urwo rwego rero birakorohera iyo ufite abantu benshi bareba WhatsApp status yawe. Yes, kuko nk'ubu ngubu ino groupe irazamuka ikagera no ku bantu 30,000 bashobora kureba status yawe ya WhatsApp. Ibyo byonyine tekereza ufite nk'abantu nk'ibihumbi 3. Duhere ku bantu bakeya. Impamvu mvuze ibihumbi 3 ni abantu bakeya, ariko ni abantu benshi cyane, kuko byibuze kugira ngo uzagira abantu 3,000 bakurebera status, nanone uba ufite abantu benshi, nicyo bisobanuye, sibyo? Rero niba byibuze uzi ko abantu 3,000 minimum bakurebera status, ni hahandi upostinga akantu kakarebwa n'abantu benshi, ukaba wifuza no kukageza ku rundi rwego. Muri abo bantu 3,000 hari abagasevinga, hari akubwira ati kane, cyangwa se niba ari na product ufite, abantu 3,000 ntabwo haburamo byibuze abantu 5 bakubwira bati ako kantu ndagashaka. Cyangwa se niba uri n'umunyempano upostinga akantu kawe, niba ari abantu 3,000 cyangwa birengaho bareba stati yawe, ntabwo haba habuzemo n'aba promoter cyangwa se abandi bantu bashaka gushyigikira abanyempano. Ni muri urwo rwego. So rero ikintu mbasaba ni iki: mbahereza link y'iyi group, ikintu nkorera, ufata ya link mba nabahaye ukayisharinga byibuze mu yandi magroup 5 waba urimo ya WhatsApp, noneho tukabona contact z'abandi bantu bashya bifuza nabo kuboostinga status yabo. Nje biranyorohera kubasevingira hamwe, nkabahereza file imwe ikombinye irimo ba bantu bose, ku buryo na wa wundi mushyashya urimo, iyo ampaye screenshot yuko yasoje kubikora, nsevinga nimero ye. Yego, icyo bisobanuye urayisharinga mu magroup 5 ya WhatsApp yandi, kugira ngo n'abandi bantu bashya bamenye ko iyo group ihari n'ibyo bintu bikora. Warangiza ukamereza screenshot igaragaza yuko wamaze gusharinga ya link ya WhatsApp yacu mu yandi magroupe yandi waba urimo. Rero iyo usoje kuma screenshot umbwira n'izina ryawe, nkagusevinga, nkaza kugushyira muri file mbahereza ya buri munsi. Noneho umuntu wese usevinze iyo file, kuko ibirimo contact z'abantu bose ari ababanjemo n'abashyashya bari kuzamo, ahita asevinga nimero z'abo bantu bose, kuko contact ziba zirimo nkeya ni contact 100. Yes, contact 100. Ubwo urumva rero niba wungutse abantu 100 ba buri munsi bakoresha WhatsApp, apana bya bindi byo kuvuga ngo ni nimero ngo kuyahana ngo ugiye kugenda sevinga buri muntu ku giti cye, buri muntu umwe. Oya, nge ntegura file imwe nkayibahereza. Iyo file niyo uhita usevinga kuri email yawe. Iyo uyisevinze kuri email yawe, contact zose ziba zirimo, nubwo zaba ari 10,000, uhita uzisevinga kuri email yawe. Noneho ba bantu bari muri iyo file bose, iyo bapostinze status zabo, nawe uraziviewinga, urazireba, nawe wapostinga, nabo bakakurebera ibintu byawe. Ni muri urwo rwego rero niyo nkubwira ngo sharinga mu magroup 5 me screenshot, nta kindi kintu mba mbikoreye, ni inyungu za twese. Urasharinga muri ayo magroup 5, tubona abantu bashya, ninkora file nshyashya iraba irimo nimero z'abantu bashyashya, nawe ubasevinga. Nubasevinga, it's a win-win. Twese turaba turimo tuzamukane. Nk'ubu ngubu hari abantu banjye nsanganywe muri file ndi butange, nabo baraba barimo. Ubwo urumva ndaba nkunguye abandi bantu bashyashya. Nuko dukora.
usharinga ya link mba nabahaye ya groupe yacu, ukayisharinga byibuze mu yandi magroupe 5, ukampereza screenshot. Wasoza kumpereza screenshot, nkahita nsevinga contact yawe, nawe ukajya muri fayiro nshyashya ngiye kubakorera. Nuko nguko bikora. So tubikore tubikunze, then noneho dukomeze tuzamukire rimwe.